china chanje ogukombone. Reverend Father Paolino nagambwa kuba yahikira mu Uganda omwaka gwa 1995 arikwizira mu kigombe cy'abafaza bakomboni yakora ubutumwa bwo mu diocese ya Kabare hamwe no mu Cyamuhunga Bushenyi aho yayombekera amarwaro hamwe n'amashomero. 95 yatwendekera yahwitira kunuya yabungurisa kunuya amagarage yagahereza Uganda yagahereza abantu ba Afrika. Obusiramu abakristayo abakatoliki abachwanga Mungu bona yatugita twazo mu society emwe twatamburira hamwe icyo kureberaho amasomero gakona hayombekera amasomero gwa mingi gona agamwe amingi garimwe dini zone abasiramu barimo abakristayo barimo dini zone nazakira rino tumayino ukuje ko mu Uganda kahagire byo wegese tureba amashomero nka Bishop Komboni College irikushangwa mu Kanungu district, San Giovanni nayo irikushangwa mu Kanungu, muri Kiruhura Sede Sapientia Academia Rushere, Bekazo district, St. Peter's Secondary School Wegumya, mu Bushenyi St. Mary's Vocational School Cyamuhunga. Tero maranga ngo abantu mwena mugira umutuma gwo kuyamba azo okuyamba abantu sikumasa mu buryo mugiga munonga bisfoda Paolino batungiriki ogwataka fira bire yagizira hekitambo cya misomo rukakoni hamwe na Nyakatomo mu Cyamuhunga Bushenyi kandi ayorekere ngo kuyamba kukamwija mwacira umuto omugenza sigire yarama ngo abasosorodoto bakomboni barebe projects zagumizamu omugenza ferira hamya kacanana na mushanju kandi yitwa urwire bwo mutuma kandi bintu byona ibifada Paolino yakozere byona byaza umucaro no benkandira kimbufatira ababishopu n'abakuru mutantwara umutawuni harimo abantu abene urweto rw'okuzamudamu urweto rwanje nekigira kandi nipush aba St. Mary's SS Cyamuhunga borekero kuba birebine ntekateka eyo kombekaho ecyombeko eco kugumana bamwicira ngo muntu waberiri hange cyo mugasho amakoraga gasha kwa Ben Muhozi.